Ndabasuhuje bakunzi b'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi n'ikiganiro cya radio na Izuba TV ikiganiro kigaruka ku by'umwihariko ku buryo ubuhinzi n'ubworozi bukorwa mu buryo bwo kwigiranaho aho tujya ku bahinzi babikora kinyamwuga n'aborozi babikora kinyamwuga hanyuma bakatubwira ku ngingo tuba twagarutseho uburyo babikora ku buryo ubyumva ubikurikiranye intambwe ku yindi umunota ku wundi ukamenya uburyo ikintu twagarutseho gikorwa mu buryo bw'umwuga noneho uyu munsi tukaba tugiye kugaruka by'umwihariko ku buhinzi bw'imbuto z'imyembe tukaba turi mu murima wa igitare zigera kuri eshatu tugiye kuganira n'umuhinzi ubikora ku buryo bw'umwuga atubwire imyembe ihingwa gute ifumbirwa gute ibangurirwa gute isarurwa gute hanyuma ikanacuruzwa gute amafaranga agateza imbere amafaranga avuye mu myembe agateza imbere ukora ubuhinzi bw'imyembe gute nimucikwe n'iki kiganiro nitwa Noel Manishimwe. Kero ni kiganiro dutangire tuguha umwanya muhinzi tugiye kuganira uwibwira abatwumva nitwa Nzamurambaho Celestin nuye mu karere ka Kayonza murenge wa Rwinkwavu mudugudu ngundo ya kabiri nkaba ndi umuhinzi w'imbuto imyembe amaronji nibyo nibanda ni imbuto z'imyembe n'amacunga turagaruka by'umwihariko muri kino kiganiro kungara muhinzi mworozi ku myembe watangiye kuyihinga ryari tangiye kuyihinga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane ibihumbi bibiri na kane natangiriye ku macunga noneho nkurikizaho imyembe mu bihumbi bibiri na kane guhinga imyembe wari wabitewe n'iki guhinga imyembe nanabonye ko ari igihingwa cyihanganira izuba gikunda kuba murenge wa Rwinkwavu kandi noneho kikaba gikunzwe ku isoko mpitamo kugihinga muri ubwo buryo mu bihumbi bibiri na kane uratangiye noneho rero kubera ko iki kiganiro kikorwa mu buryo bwo kwigiranaho ku buryo abantu batazi uburyo bw'imyembe yera cyangwa ihingwa babasha kubimenya noneho bakabimenya neza ku buryo n'usanzwe afite igitekerezo cyo kujya mu buhinzi nk'ubw'imyembe ahita afatiraho tutagira ngo tugende intambwe ku yindi ku buryo ubuhinzi bw'imyembe bukorwa guhera mu bihumbi bibiri na kane watangiriye kuki ujya guhinga imyembe nari mfite ubutaka bugera kuri hegitari ebyiri n'igice ndareba ndavuga ni amafaranga mvanye amacunga reka nyashore mu buhinzi bw'imyembe ndatangira ndagenda ngura ibiti ndazanera akantu gatoya hahita haza abafatanyabikorwa nabo batagaga ibiti by'imbuto ziribwa aribo umushinga price ukora muri nayebu bama ibiti by'imyembe byinshi cyane nagura bwa buso nari mfite ndatera kuva icyo gihe nakomeje kubyitaho ngura amafumbire y'imborera nshiramo nkajya mbivomerera izuba ryabaye ryinshi kugeza ubwo bitangiye gutanga umusaruro bimaze kungeza kuri byinshi muri make kuva muri 2004 uri umuhamya w'uburyo imyembe byanze bikunze ubuhinzi bw'imyembe bukorwa ndetse n'uburyo by'umwihariko amabanga arimo imbogamizi zirimo n'uburyo bwo guhangana nazo byose urabizi nagira ngo utubwire uretse gutegura umurima wari ufite hegitari ebyiri n'igice utangira ku kantu gato ako kantu gato watangiriyeho kanganaga gute kari ari nk'ebyiri niko natangiriyeho kuki watangiriye kuri gato nuko kubona icyo gihe imbuto byari bigoye nibwo bushobozi nari mfite nagira ku kantu gatoya ndabwiye ko naje kubona umufatanyabikorwa araza atuzanira imbuto turazitubura kubera ko nari mfite ubutaka ubwo ntangira ku butaka bwanjye bwose nari mfite mbuteraho imyembe hanyuma noneho tubwire gutera imyembe uhera kuki ubwo twagiye mu buryo bw'imbitse noneho mu kiganiro gutera imyembe ikintu uheraho icya mbere ugomba kuba ufite ubutaka ubutaka nibwo bwa ngombwa icya kabiri kuba ufite ubushobozi bwo kubikora kuko ni igihingwa cyerera imyaka itatu muri iyo myaka itatu udafite ubushobozi ngo ugenda uhingamo ubikorera neza ntabwo wabasha kubyitaho icya mbere uguteramo imbuto ngufi zera vuba muki mu myembe ushaka guteramo ibishyimbo cyangwa soya kugira ngo ubashe kubyitaho unahingamo n'izo mbuto kwa kundi imyaka itatu ntago ubutaka buba burimo imyembe yonyine oya uhingamo n'ibindi uhingamo soya ugahingamo ibishyimbo ugenda ubikora neza kugira ngo kibashe gukura aha hanyuma rero imbuto iboneka hehe y'imyembe imbuto icyo gihe narayihawe imbuto nyinshi cyane
ariko ubu ngubu ushora na price cyane na price ukora muri nayebo ariko ubu ngubu ushora kushaka imbuto ukaba wagenda kajya kuzigurira ku bantu barwemeza bimbaciritse bazikora bafite amapepenyeri uragenda igituka kigurira ukaza ukagitera watubwiye ko byera imyaka itatu ariko muri iyo myaka itatu umuhinzi abakora iki urubuto rwabonetse rwabonetse muri za pepenyeri biroroshye kubona imbuto z'imyembe zirabonekura urazigura ziraboneka rwose cyane urubuto nangahe igiti kiragurwa amafaranga 500 umwembe umwe ubanguriye hanyuma wawugura wa ukawukoresha iki iyo umaze kuwugura urawuzana ugacukura imyobo ugashama ifumbire ukawushiramo warangiza ukawusasira ku ruhande kugira ngo amazi atindemo noneho ukajya uteramo imiti ukubona hajemo uburwayi ugenda ushiramo imiti bitewe n'uburwayi bwajemo nagira ngo kubera ko ari turi gukora ku buryo bwo kwigiranaho uraza kugenda utubwira intambwe kuyindi niyo mpamvu urajya wumva wenda ngenda nkusubiza inyuma nka kubaza ngo urubuto rwabonetse uraza ukarucukurira umwobo ungana gute hanyuma hagati y'igiti n'ikindi hakajyamo intera ingana gute ucukura umwobo ufite santimetero 50 ubujya kuzimu noneho warangiza kucukura ugashiramo ukazana ifumbire y'imborera ukayivanga na ryataka ritari ry'umutuku ukabishanamo warangiza ugashiramo igiti nukuvuga ngo hagati ushingamo agati kerekana ahantu uzatera cyagiti kagatama no gashingamo noneho kazaza ugacukura ugashiramo urubuto ni ikimenyetso cyerekana ko umbega ari hagati igiti ukagitera hagati ya metero 7 kuri 7 umwembe yego hagati y'umwembe nuri ya harimo metero 7 witeri itandukanye kuko umwembe ni igihingwa kimara imyaka myinshi cyane niyo mpamvu kuba kugitera gitandukanye aha hanyuma rero umwembe ukawitaho gute umaze kuwushyira muri cya muri cyacyo wacukuye cya santimetero zigera kuri 60 uko uwitaho rero ubwo yari giye cyimvura nta kibazo yaje mutwatsi uraduharuka tuvanamo ugakoramo amasuku waba udafite ubushobozi ugahingamo n'imyaka kugira ngo ibashe kugutunga hazamo uburwayi ukagenda uteramo imiti yica udukoko hazamo utumatirizi ukabasha kugikata neza kigakinguruka kugira ngo urumuri ruzemo hanyuma ukagenda uteramo imiti bitewe n'indwara iyariyo aha hanyuma imyaka itatu kikaba gitangiye gutanga umusaruro muke ndada kukikwereka kimaze imyaka itatu cyeze gifite umusaruro ikingi kize turiho icyo kimaze ikinganiye ikingi cyo kimaze imyaka 7 hari ni kimaze imyaka itatu yonyine kitangiye kwera cyeze hanyuma muri ya myaka 7 ubu rikora iki ku myembe ikintu ubukora ya myaka itatu naku ya myaka itatu cyeramo guhera ku mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu ubukora iki ku myembe ikintu ubukora icyo gihe ku myembe nuko witaho ukabubanga ukurikirana ukabubungabunga ukaba wakora uruzitiro urarubona ko ruhari kugira ngo atagira ibyonyi bizamo ibyonyi byazamo ni ibi ashobora kuzamo nk'amatungo yigendera akaba yatarabukira bakakwangiriza urubuto rwawe n'abana batashaka kuba bakwangiriza ariko iyo hazitiye gutyo hari na za virusi ziva inyuma urwa ruzitiro rushaka kugabanya kugira ngo zitinjiramo ni ukuvuga ngo ugomba kubikora sekirite ihagije kugira ngo nawe bizabashe kuguha umusaruro bizabashe kuguha umusaruro hanyuma wigeze kutubwira ngo hari udukoko hari imiti mutera iyo miti ni bwoko ki muyitera byayinze gute indwara z'imyembe n'iziye indwara z'imyembe zikunda kuboneka ubu hari utumatisi twateye mu myembe hirya no hino mu baturage ariko ushaka gukoresha nka za dudu cyangwa se za rokete ugatera mu minsi 15 ibyo rwose birahagije buriya buntu buravurwa ubundi ugakata amashami arwaye cyangwa se amashami agiye kuma buri imyembe ni igihingwa gikunda urumuri urumuri rugira uruhare mu kwica indwara nyinshi cyane kwa kundi imyembe bimeze nk'igihuru ntaga aribyo cyangwa se ugasanga umwembe ufite nka metero 12 kuzamuka ntago umuti wawe uzamura ngo ujye gutera cya giti gifite metero 12 oya ibiti bigomba kuba bikase ari bigufi cyane ku buryo nawe kubitera umuti birakorohera imyembe se Celestin imyembe uhinga ni bwoko ki minga amoko 4 y'imyembe harimo wo bita
Kenti akaza bita Tommy akazamo Zirete akazamo no bita Ngowe Ngo eh Ngo Tommy Zirete Ngo niyo na wa wundi watubwiye bitandukanira hehe aho bitandukanira byose biterwa n'icyo umukiriya ashaka akunda ku isoko ariko imyembe ifite yose iraryoha kandi itanga umusaruro ku buryo binshimishije ku buryo nkomeza mu kuyihinga babiterewe se imiterere yayo biba bitewe n'uko hari iba ibumbabumbye hari iba imeze nk'ingi turi kubona imeze nk'isongoye ku mutwe ibitandukanye urayibona ko iyo mwatwe tuyimenyereye uhita ubona bitewe n'uko ntago ibisa kimwe igifite from yayo kwera yerera rimwe mu gihe cy'imyaka itatu cyangwa hari yera itinze hari itinda kuzana ururabo bigenda gute yose yera kimwe iyo mfite yera kimwe nubwo ari ubwoko bune buretse ko usanga nyine musaruro utandukanye muri uko kwera umuntu ko mu kwera cyangwa se imiteje igatinda kwera ariko yose itanga umusaruro abantu basanzwe mu giturage baracyahinga imyembe ku buhinzi bwa gakondo bwa kera twirewe duhinga imyembe ku buryo bwa business niyo mpamvu usanga umuntu wabikoze umushinga n'umuntu uhinga uko ashatse ntabwo business zihuje njye ni business nkora mu myembe iratubuye iyi n'imiturano yose kuko irabanguriye ya indi yo mu cyaro aho bitandukaniye hari nuko ari ibiti biba byarimejeje ubu umuntu atazi naho cyaturutse atazi niba kinabanguriye kiba cyarimejeje kandi niyo kinabanguriye nacyo kirakura kikazamuka byose usaba kucyitaho ukagikata kikaba kigufi hari uburyo tugera tubikata iyo kigeze metero ugenda ugikata ndabona mwaragiye mukata ubu ntabwo ishobora kuzamuka ngo itumbagire oya ntabwo ishobora kuzamuka ngo ijye hejuru cyane yishatse kurengaho tuzana urukezo tukabikata bikaba bigufi bigasubira hasi bikagenda bizana taye bijya mu bigenda bigaba amashami mu buryo bw'ubugari aho kugira ngo bitumbagire hejuru niko tugenda tubikora ubundi se bagiye kubwira n'ubwoko bundi burimo hano harimo na apomango apo murayifumbira se muri bino bihe ifumbire y'imborera tuyishyiramo nta kibazo nakitwara ifumbire y'imborera none se ko munsi y'umwembe hagiye hameze nk'ahari ikibuga hameze nk'akubuye biba bimeze gute uraharura kugira ngo atishamo udukoko udusimba agomba kuba afite isuku ihagije nta binani ntaki hose ugaharura akaba ari akarima keza nyine kameze neza ubuhinzi bw'imyembe ni ubuhinzi uwo ari wese adakora ni ukuvuga ngo kubyinjiramo bisaba ko wabyiyemeje nakubwiye ngo mu cyaro ibiti biba bihari birebire cyane ni ubuhinzi bwa gakondo bwa kera bahiga bwa buhinzi bwa gakondo bwa kera ntabwo bazi gukatira ibiti umuntu atera igiti kikazamara imyaka 30 kikiriho atarigeze anagikata kugikatira ryo batubwiye ko bifashe kugikatira icyambere bigufasha iyo ugiye gutera umuti cya gitubasha kugishikira icya kabiri kugikatira hazamo urumuri rw'izuba nuko bakigakinguruka nibyo bigufasha igiti cy'umwembe nka bino bimaze imyaka 7-8 bitanga umusaruro igiti cy'umwembe gitanga umusaruro ungana gute mu gihe cyo kwera rwose igiti imyembe dufite itanga umusaruro bihagije kuko iyo cyeze neza ibiro jana bibonekaho ku giti kimwe umwembe munini nko muri iyi ngiyi mufite muri ya moko agera kuri 5 watubwiye ko ufite muri iyi mirima yawe upima ikiro biro bingana cyangwa uremera gute ibiri ipima ikiro kirengaho imyembe ibiri wiracyari imiti nagira kura ibiri ipima ikiro kirenga urumva ko rero ibiro jana kandi niba nakweretse neza iki giti ukibare witonde kibare ubare imyembe iriho umbwizo kuri ko uzenguruke n'inyuma hose uyibare ureko turabona imyembe igera kuri 200 n'ukibara witonze kibare umwembe ukagura ngahe ubwo twageze mu mafaranga ku isoko imyembe irahenze umwembe umwe turawuranguza amafaranga 200 umwe kuranguza ubwo wundi udetaya ukagurisha simbizi umwe kuranguza ni 200 ariko nibigera mu minsi iri imbere zaba yabonetse nko mu kwezi kwa mbere igiciro igenda imanuka bitewe n'ukuntu isoko rihagaze
None se iyo ubu ngubu muhagaze neza rero amafaranga ari kwinjira kubera ko irahenze. Irahenze amafaranga ari kwinjira nta kibazo. Rwose nta kibazo. Niba satari kukumenesha ibanga iyo wasaruye kuri sezo byimeze neza mu gihe cy'amafaranga winjiza amafaranga angana iki? Avuye mu myembe gusa. Ah ni menshi. Ni menshi cyane. Nanjye nago nyibuka ariko ni menshi. Ni menshi gusa. Nawe nakweretse ko ufate igiti kimwe niba gishira kuboneka amafaranga ibihumbi 10 hakaba harimo hanga ibiti bigera kuri 500 gusa harimo angahe. Byanze bikunze niba ifite amafaranga hari nicyo bisaba ariko kugira ngo umuntu abishoremo business. Gushoramo kubikora nka business uretse ko mwe mwagize umugisha wenda gukorana n'umushinga wo muri Nayeb. Kubishoramo business nk'umuntu ushaka kubyinjiramo wamugira nama ki yategura iki yategura nk'amafaranga ngani iki mugeranyije wenda kubuso runaka kubyinjiramo urabanza ukareba aho ugiye gukorera umushinga ntabwo imyembe hose ipfa kuhaba ahiba namize gute n'ahantu hegutse hari ubutaka ku butumburuke buri hejuru muri maki umwembe ntiwaba mu gishanga oya harabifata bakabitera mu gishanga igiti kikabana n'imyaka 30 kitarera cyangwa se bakabitera mu gikombe hasi nibyere bisaba kugira ngo abe ari ahantu hagera urumuri ruhagije hari ubutaka bugeraho izuba n'ibizuba rirenga saa 11 rikarenga rihagira ku mwembe rihagira atari ahantu hihishe mu gikombe cyeka amacunga cyangwa avoka n'ibyo bishobora kuba bene ahantu hihishe ariko nk'imyembe ishakana hisanzwe hari urumuri ruhagije hagaragara kandi ukaba ufite ubutaka bwizanye ufite bwawe ubutaka bwawe hanyuma ugashora amafaranga angana iki urumva igitari bitega n'ubushobozi ufite hano niba za gitari eshatu wowe niba ushaka gukora kubushora kuri ari imwe ntabwo igishoro cyangana biterwa n'amafaranga ufite n'ubutaka ushaka gushoraho ariko wa mugani umuntu abigereranije yanabibara kuko niba urugemwe rugura 500 rubanguriye ubwo umuntu yakadiriye akanamenya ubuso bw'ubutaka wabara urugemwe ni 500 ushaka ingemwe 1000 ubwo ni 500 ukabara imodoka ijya kubizizana ukabara ifumbire kujya kuyigura imborera ukabara ubutaka ukabara gucukura imyobo ukabara gutera ukabara kuvomera yari igihe cy'izuba ukabara n'imiti ibyose wakwicara ukabibara naho ujye gukora umushinga ahariho ariko ubundi ni umushinga udahomba ntabwo wahomba none si uko utavuga ngo hajemo imvura ngo yavuze ngo byumye oya ahubwo imyembe igihe cy'izuba nibwo iba yishakira izuba ryinshi cyane nta mvura se iyo wafashe nta mvura ushobora kumara umwaka nta mvura kandi ukabaho upfa kuba wafashe umeze neza ni igiti gishobora kwihanganira umwaka wose nta kibazo hanyuma kikera ya mafaranga menshi watubwiye kudashobora kubara kikera mu gihe kingana iki kigasaza ku buryo cyasazurwa cyangwa kugeza kuva muri 2004 utangiye ntabwo urasazura oya ntabwo ndasaza kuko umwembe ushobora kumara imyaka 100 ukiriho ukera se ukera ubwo usabwa kuba ukorera iki ibyo navuze byo gukora amasoko ugatera imiti kwica udukoko ugakata amashami kugira ngo hazemo urumuri imyaka 100 irashira ukiriho kandi uhwira imyaka 100 usarura cyane kuko hari ibiti tujya tubona ahantu byatewe muri za 49 ariko n'ubu bigihari muri murenge tujya tubibona byatewe muri za 49 rikera cyane ariko bikaba bikiriho yego hanyuma turi gutembera muri uyu murima hari aho nagiye mbona ibiti bikiri bitoya wasa naho mwagiye musimbuza wenda kwa kundi uhinga umwembe ntuwuhita uzamuka hariho udusashe duhambiyeho bira bisobanuye iki biriya ushobora kubangura igiti mu murima kiri mu murima mu murima nagira ngo babibangurira muri pepiniere muri pepiniere birako no mu murima birakunda uragitema nk'aba bafite ibiti by'inyarwanda ukagitema ari kugitema ukakireka nk'amezi 5 kigashibuka cyamara gushibuka ukajya gushaka impfizi ahandi ushaka nzizi di na gashami k'umwembe ufata ugakata sivyo bamara ukata ukagenda ukajya ukabangurira ahandi hashibutse ugati none urangiza ugapfundikira karafata harya ukonuko kubangurira muracukura mukacengezamo irindi shami rije ufata agashami gatoya ugakatamo kabiri warangiza ugacomeka kuri cya giti ugacomeka ishami wavanye nuko ni impfizi wavanye ahandi okay ubwo buhanga se bwo kubangurira kwikorera ubundi bwoko bw'umwembe muziko bufasha iki icyo bufasha
n'uburyo gukorohereza nk'umuntu ufite igiti yagitemye iwe mu rugo kandi akabona ko hahandi yagitemye hazashibuka agatanga akamera ibindi biti bya biti rero kugira ngo ubivaneho ushake impfizi ukagenda ukayishiraho birafata rwose bituma umusaruro uzaboneka none uzabutandukanye n'uwo yabonaga mbere cyangwa ubwoko bw'icyazeza n'ikiye bizatwara n'uko vanga igiti bugihinduye cya giti cya utemye wacishugunye ugiye kuzana impfizi ahandi uhishize cya giti n'uko vanga uragihinduye n'uburyo guhindura igiti warufite yibishaka hanyuma wenda nagiye njya hirya no hino nkagenda hirya no hino ariko ku rubuto rw'umwembe iyo rugeze rwatangiye kwera mubari igihe kingana iki kugira ngo rusarurwe kwera iyi yacu yangi amezi ane ijya gusarura uretse umwembe witwa kenti n'ubutinda n'ushobora kugeza mu mezi atandatu utinda mu murima uri ku giti ururavu rwavuyeho hagasigara utubuto amezi atandatu ariko muri n'amezi ane yangi amezi ane burasarura yiravuba cyane hanyuma se kwatubwiye ko amasoko yayo wusa n'uyizeye kubera wenda uhinga mu buryo bwa business imyembe muyicururiza hehe hari abantu baza hano bakayirangura hari ahantu muyijyana mugenda gute iyo yeze abakiriya barizana nk'abashyira basanzwe bayirangura barabaririza baba guhamagara bakubaza ati nayeze nayeze bakumva hari yeze bakaza bagata ngo baraza bagahita bayijyana iyo yeze baba bagushakisha bari imari bakaza bagata bayijyana ntabwo wirirwa uva ndateze njyanye imyembe hirya no hino bo barizana bakaza bakayipakira bakayijyana baza hano bw'inkwavu ubu sugira amasoko ya hehe abakiriya bawe ni abahe tugira amasoko Kabarondo niho turanguriza na Kayonza hanyuma se ubumenyi bwo kwita kuri iyi myembe umunsi ku munsi wakoranye na Price yo muri mina yo muri na Yebu nk'uko wabitubwiye hari ubundi buryo mukorana umunsi ku munsi ubumenyi bwawe ubukura he bw'ubutumwa wita kuri izi mbuto wita umunsi ku munsi rabu nayo yamayemo amahugurwa rabu nayo turakorana ishami ry'imbuto baraza bakansura bakangira inama abo nabo batwitaho bakadukurikirana bahitaho bakabakurikirana hanyuma wenda mu mbogamizi umuntu ushobora kuvuga ngo ngiye gukora ubuhinzi bw'imyembe nk'umushinga nk'uko wabikoze Celestin hari imbogamizi byanze bikunze cyangwa ibintu by'ikibazo agomba byanze bikunze kuba yiteguye ni ibi cyagomba kuba yiteguye guhangana nabyo ikibazo cya mbere ushobora guhangana nacyo no guhangana n'indwara utumatirize byanze bikunze umuntu ugomba gutangira gukora business yo guhinga imyembe nk'umushinga agomba kwitegura guhangana n'utumatirize cya kabiri ugomba kuba uri umuntu usura imbuto zawe atari gutera ngo ugende wibere iyo ngiyo nibura mu cyumweru ukagera kuri buri giti mu cyumweru kuri ya gitare eshatu hariho ibiti bingahe by'imyembe harimo ibiti bigera kuri 75 75 ubuzi ubuzima bwa buri giti ndakize nzi ubuzima bwacu buri cyumweru buri giti ugomba kukigeraho ukagihagaraho nibura umunota ukakireba hiki ukakireba ko hari byahindutse bisha bikiriho iki bisha byakabaye bihinduka wenda yazanyurura bose hariho udusimba se hari hiki niki uhita ubibona hashobora kuza ikintu kidasanzwe ku giti runaka ubwo rero ugahita ushakisha uburyo wakivura iki kintu kidasanzwe ubwo cyaba ari iki birashoboka birashoboka bwa nuko nukuvuga ngo ugomba byanga bikunda ugomba kugera kuri buri giti hari indwara ishobora kuzaho ku giti kimwe buri burwayo buje ntabwo butangira murima hose ushobora kuza ku giti kimwe none bukazakwira umurima wose ariko iyo wahageze ugasanga igiti kimwe gifite ikibazo uhita wataka ugatuvura cya giti kugira ngo ya ndwara itazakwira umurima wose muri make watubwira ko utujyaniye ku buzima bw'igiti cy'umwembe wavuga ko hari umwihariko umwembe ugiranyije n'ibindi biti by'imbuto umwihariko uburwayi bw'imyembe ibyiza ikiza cyabo kuvura biroroha ntabwo imiti yabwo iraboneka ntabwo ari kimwe n'amacunga
kuyavura muri make bw'imyembe ntagirwaragurika ku buryo buhangayikishije se oya nago bihangayikisha cyane ntagihangayikisha nicyo kiza cyayo eh kana nubwo isaba amazi ngo bikuru ngo hangayika ngo ihingwa cyanye ngo cyabuze amazi icyo nicyo kiza cyane ni igihingwa gikunda ahantu aba izuba ryinshi cyane imvura yabura nti bibi kibazo na kibazo umusaruro ntube muke umusarushara kwa mutoya ariko nta kibazo eh umusaruro wa mutoya yizuba rya baye ryinshi cyane ariko kaburiho nta kibazo rwose ku isoko kandi ntujye uburi soko ntago turi soko nta kibazo cy'isoko dufite mu buhinzi bw'imyembe turi kugarukaho Celestin nagira ngo nanone twerekera ku musozo w'ikiganiro kungara muhinzi mworozi turi kugirana utubwire ku iterambere ryawe ubitangira wari umeze ute ni ikintu nkunda kubaza abantu tuganira ubitangira wari umeze ute ubu ngubu bwo hari impinduka zabaye impinduka zarabaye zarabaye ndi umuntu ubasha kurya ngasagura isoko kirye cya mbere ngatonga na famiye yanjye famiye inganite mfite abana bane n'umudamu kiri dufite ahantu tuva ahantu heza mbere nimwe arimo hafite se oya tukabaga mu kazu gatoya cyane k'amafuti kenda guhirima k'amabati 20 none ufite inzu y'amabati 80 n'igipangu nta kibazo ndakwereka ifoto yawe nuhagira hafata ururebe rwose numva ko araho nabwira nagiye bitaho bisa ni bitaho bihuriye n'imyembe ze cyane none se ko niba narahinga imyembe narabaga mu nzu y'amabati 20 kandi idateye umucanga idapavumye ngo nkaba mfite inzu y'amabati 80 ifite agaciro ka miliyoni 15 nkaba mfite abana igasogonderi hari aho navuye hari aho ngeze abantu bashore mu myembe nabo bashoramo rwose nta kibazo ariko twumvise uretse ko iki kiganiro umwanya munini twagihaye imyembe twumvise ko ufite n'ubundi buhinzi kuki uri kuva mu myembe ukagera no mu bundi buhinzi mfite amaronji ndimo guhinga ubwoko ndimo gutubura bwihangana uburwayi ku buryo mu minsi iri imbere abahinzi bazabukenera bazajya bubona ku buryo nabwo butanga umusaruro mwinshi cyane kubera impamvu nuko ugomba guhinga ibintu bitandukanye imyembe amacunga gutyo bitewe uko ugenda uzamuka ugenda ukora ibindi ntabwo ugira mu kintu kimwe ugomba kugenda ukora gutyo utera imbere no buryo bwo kugira ngo amafaranga yose ayo mu myembe nayo mu macunga nayo mu maronji yose agendaza uko ukora ikintu ugomba kugenda uhagura ibikorwa ntabwo ugomba kugenda uhagura igikorwa kimwe gusa rero ugenda uhagura henshi reka tugushimire cyane murakoze cyane turashima afatanye ibikorwa twakoranye neza turashima na leta yacu yagiye iduha imbuto zo gutera turabashima cyane tuzabyitaho imana izakomeze barinde reka dusoze ikiganiro kungahara muhinzi mworozi twakoreye mu myembe iri mu murenge wa Rwinkwavu mu kagari ka Nkondo mu karere ka Kayonza twaganiriye n'umuhinzi watubwiye ko imyembe afite ibiri yayiteranije ibyara ikiro kirenga kandi umwembe umwe iyo baje kumurangurira hano ku murima bamuha amafaranga atajya munsi ya 200 umwembe umwe mu kurangura bamusanze ku murima ubwo urabihuza nuko iyo ugeze mu isoko usanga umwembe umwe bagurisha 500 cyangwa 700 cyangwa 1000 bitewe naho bawuguriye ngira ngo mwebwe mureba Izuba TV munakurikira radio Izuba murabisobanukiwe cyane abakunzi b'imyembe ubwo rero hamwe muhiturukani hano mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rwinkwavu mu murimo wa Nzamurambaho Celestin yatubwiye byinshi ku buryo ubuhinzi bw'imyembe bukorwa twizeye ko niba wakurikiye ikiganiro kungara muhinzi mworozi cyanone wungukiyemo ubumenyi buratuma niba ufite gahunda yo gukora business urakora nyine business y'ubuhinzi bw'imyembe bukagukungahaza nk'uko yatubwiye iterambere amaze kugeraho ikiganiro kungara muhinzi mworozi nakagaruka nitwa Noel Manishimwe.